Reka dutangire dusenga nk'uko mubizi. Mana turagushimye, uri Imana y'imbabazi, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ifite ubutware, uri Imana yatsinze, uri Imana ifite imbaraga nyinshi, uri Imana se w'umwami wacu Yesu Kristo. Reka ineza yawe no gukora kwawe no gukomera kwawe bane natwe. Mu izina rya Yesu duhamagaye Imana y'amasezerano, Imana ivuga bikaba, Imana ifite ubudahangarwa. Urakoze Kristo, urakabyara, ndaguhamagaye mu izina rya Yesu. Reka ineza yawe kora kwawe no gutegeka kwawe ukomeze kutugirira neza, Mwuka Wera akomeze kutugenderera. Dusengeye imitima y'abantu, buri muntu uwo ari we wese, cyubahiro cy'Imana ukora kw'Imana bibane nawe none n'iteka ryose, na buri muntu wese wumvise irishengesho Uwera mufashe mu izina rya Yesu, amena. Njyewe Pastor Mbonyishuti Etienne ndagushimiye mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana bane nawe. Ntago nzi ubuzima urimo, ntago nzi imbere uri mucamo, ntago nzi ibibazo ufite, ariko icyambere gihari nuko nkubwiye ngo komera, Kristo ari hafi, komera, Kristo agiye kubana nawe. Ubuzima bwose urimo, ibyo uri mucamo, Kristo arabizi. Imana y'amahoro iduhana umugisha, gukora kwiza kw'Imana biduhana umugisha, maze Data wa twese adushyigikire, imbabazi ze n'ubutware bwe bitubeho, Mwuka Wera adushyigikire, kandi amahoro y'Imana n'icyubahiro cy'Imana bibane natwe. Nje mu ijambo ry'Imana kugira ngo nkubwire ngo warahizwe bikabije, ndetse byabaye ibibazo byinshi cyane, ariko Uwiteka arakurinda, Uwiteka kubera amaso, Uwiteka aragutabara, kandi nibyo koko cyari igihe cyabyo kugira ngo Uwiteka kurinde. Warababaye, warakubiswe, warageragejwe, ariko nkuza n'itangazo rivuga ngo muri uku kwezi kwa karindwi tugiye kwinjiramo, Imana irakugirira neza. Imana irafungura umugisha wawe, n'umugisha w'inshuti zawe, n'umugisha w'umuryango wawe mu izina rya Yesu. Reka nkubwire ngo komera, numara gukomera ukomeze n'abandi. Icyubahiro cy'Imana kikubeho, amahoro y'Imana kubeho, gukora kwiza kwa Yesu kubane nawe. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana, igitabo cy'ibyahishuriwe Yohana, igice cya mbere n'umurongo wa mbere n'umurongo wa 10. Haravuze ngo ku munsi w'umwami wacu narindi mu mwuka, inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda. Iyi ni Bibiliya, Bibiliya yera. Bibiliya ni nyinshi, ariko Uwiteka arahari, Uwiteka arakomeye, Uwiteka afite imbaraga, Uwiteka afite ubutware. Bibiliya iratubwiye ngo ku munsi w'umwami wacu narindi mu mwuka. Haleluya! Ku munsi w'umwami Imana, ku munsi w'umwami wacu narindi mu mwuka. Hahirwa abantu bari mu mwuka, hahirwa abantu bafatanyije n'Imana, hahirwa abantu Kristo arimo agirira neza, kuko muri ino minsi hari abagirirwa neza n'inshuti zabo. Ubu muri ino minsi dufite ibintu byinshi biteje isi ikibazo. Umuntu arakugambanira, yamara kukugambanira ati tuzajya mu ijuru. Umuntu arakuroga, yamara kukuroga ati turi sawa, ijuru tuzarijyamo, ariko tuzarijyamo mu gihe, muri cya gihe tuzaba twihannye ibyaha. Rero gukora kw'Imana no gukomera kw'Imana bikubeho. Reka nkubwire ngo uku kwezi kwa karindwi kukubera uk'umugisha. Umugisha tuvuga ni umugisha uharanirwa. Yohana ngo yari ari mu iyerekwa, yumva ijwi, haleluya, rimubwira ngo icyo ubona ucyandike. Yohana arangije ibyo yabonye arabyandika, ariko hari iri jambo rivuze ngo ku munsi w'umwami wacu. Umwami wacu ni Kristo Yesu. Abemera Kristo ko ari umwana w'Imana nta teka bazacirwaho. Abemera Kristo ko ari umukiza, abemera Kristo
ko ari umutabazi, abemera Kristo ko afite imbaraga, abemera Kristo ko afite imbabazi. Icyakora abamwemeye bose yabahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Icyama nawe ukaba waramwemeye. Impamvu Yohana yumvise aya magambo nuko yari yaramwemeye, yari yarahawe ubushobozi bwo kwitwa umwana w'Imana. Rero nawe uhawe ubushobozi bwo kwitwa umwana w'Imana. Ibindi Kristo azabikora, ariko Kristo azabikora wakiranutse. Kristo azareka mbabwire, kuba pasiteri, kuba umuhanuzi, kuba apotre, kuba bishopu, ayo ni amatitire ya hano mu isi namwe. Yesu nashimwe. Haleluya, haleluya. Ayo ni amatitire ya hano mu isi. Tari before Rome dry ndafashije. Kuba bishop, kuba pasiteri, kuba reverend, kuba umuhanuzi, ayo ne trai spirit Rome eneka. Ayo ni amatitire ya hano mu isi. Imana izakubaza iryo zina icyo warikoresheje. Hari abarikoresheje basebya abandi, hari abarikoresheje baroga abandi, hari abarikoresheje bahombya abandi, hari abakoresheje amazina. Ayo mazina bayakoresha bavuga abantu b'Imana, bayakoresha bagambanira abantu, bayakoresha basenya abantu. Imana yo mu ijuru ikugirire neza, ifate cya gihe cyawe wowe wakoreye Imana, ifate cya gihe cyawe wagendanye nayo, ifate cya gihe cyawe wafashije imfubyi, ifate cya gihe cyawe wafashije abapfakazi, ifate cya gihe cyawe. Abantu bakubwiye amagambo ukavuga uti nubwo bayambwiye nemeye gukora ikintu iki. Hari n'abantu tuzi bavuga amagambo yabo akaba ari uburozi. Hari abashumba tuzi bagira amagambo y'uburozi, bagira ibikorwa by'uburozi, bagacisha bagahemukira abantu, bakangaza abantu. Bahanuzi barabamaze, abapotre barabamaze, ibintu byaracankaranye mu nzu y'Imana. Mbe topeli sari dry. Yesu we. Reka mbabwire, mube maso, kuko ibivuga ngo Imana iravuze ni byinshi, ibivuga ngo aravuze ni byinshi. Mube maso, haleluya. Mube maso, mukenyere, muhore mushikamye. Nabonye abantu bagambanira abandi, nabonye abahanuzi bahanurira abantu, barabwira ngo yemwe ngo abagore mubyaranye 5 sabanyu, abagore mubyaranye 7, abantu bafite imbyaro 10 ngo ntago ari abanya, ariko Imana difodrome sika andemonianse. Imana ihora ari Imana, Imana ihora ari Imana, Imana ihora yitwa Imana, Imana ihora ari yo, ntago igihinduka, nta nagacuko guhinduka igira. Nuwabitekereza wese ayiwe uwo nguwo yabakoze mu ruhanga rw'Imana. Cyabikora abantu bagira amarangamutima, cyabikora abantu bagira ibinyoma, cyabikora abantu barahimba. Imana iguhuze n'abantu yashize ku mutima, Imana iguhuze n'abantu badahimba ibinyoma. Pista for dry ni some egre. Imana iguhuze n'abantu batagira itima, Imana iguhuze n'abapasiteri b'umugisha, Imana iguhuze n'abaririmbyi n'abahanuzi, Imana iguhuze n'abakire, Imana iguhuze n'abakire. Imana yahaye sente z'umugisha, Imana yahaye amafaranga y'umugisha. Ubu hari umuntu wahita ubaza ngo ese ngo abantu Imana yahaye amafaranga ataraye umugisha naya? Umuntu warakubwiye ngo runaka ngo afite amahembe ngo ntumufashe, ngo runaka araroga ngo ntumufashe, kandi n'ukuri kwiyera yo mu ijuru umuntu agiye gupfa nta n'ibyo agira. Izo sente Imana yaguhaye yaba yarizi kwambuye ikaziha abandi, kuko wumva amabwire, wumva ibinyoma bakubeshya. Yaba Imana yari ibikwambuye ikabihereza abandi, kandi mu izina rya Yesu Imana ibikore, kubera yuko abantu mwaratombereye murangije ntimwakumva Imana, ahubwo mwumvira abantu. Imana ikore kuri ibyo bintu.
hari igihe tujya tubivuga abantu bakavuga ngo muravuga nabi ngo muragira mute, ariko Imana wowe wumva amagambo, wowe wumva amagambo abantu bakubeshye, wari ufite umutima wo gukora, wari ufite umutima wo gufasha, wari ufite umutima wo kugirira neza abantu, ntubagirire neza, wumvise amabwira y'abantu, fire mu izina rya Yesu. Imana igende ikore kuri ubwo butunzi ufite. Hari abantu babukeneye kubera ko wumvise amabwire, wumvise ibyoso wangana n'uriya mugabo avuga, unanirwa gufasha abantu, unanirwa gufasha imfubyi. Cyubahiro cy'Imana kimanuke. Imana itarya ruswa, Imana itumva amabwire, ihagarare mu nzira nyabagendwa, igenda ica imanza. Hari abantu barenganye, bararengana, babura iyo bajya n'iyo bava, kandi wari ufite icyo wakora. Yesu nashimwe. Abantu Imana yafunze konegisiyo zabo zo gushaka, Imana ifunga konegisiyo z'ubucuruzi, Imana topesi sade ege, Imana ifunga konegisiyo zabo zivuga butumwa, kubera abantu babaroze, babaforomase. Nuhura n'abantu bayobeye mu Mana, baje gushaka imishinga, baje mu Mana harimo imibereho. Nshuti yanjye, mu Mana harimo imibereho. Reka tuvuge ijambo ry'Imana uko riri. Vuga ijambo ry'Imana uko Imana irivuga, uko Bibiliya yanditse. Reka kubeshya abantu. Imana iraza kukugirira neza, Imana iraza kuguha imbaraga, Imana iraza kuguha ubutware, Imana iraza kuguha ubushobozi, Imana iraza kuguha icyubahiro. Uraza kugendana nayo, kandi Imana iraza kwitamurura. Iyaba wari wumvise aya magambo, Uwiteka yakugirira neza. Yaba wari wumvise ibi bintu, iri jambo ni impuruza ku buzima bwawe. Iri jambo ndakuburiye, Uwiteka kugirire neza. Uherereye hehe? Ufite ikihe cyifuzo? Ndagusengera mu izina rya Yesu. Ndagusengera mu izina rya Yesu. Imbabazi zawe n'ubutware bwawe n'icyubahiro cyawe, mwana w'intama w'Imana, reka bibane n'abantu bawe. Ukomere, ubarengere, ubahe imbaraga,